Deka tubifurize ibihe byiza nshuti bakunzi ba Bingwa News TV aho muherereye hose uyu munsi turi tariki 17 umwaka ukwezi nuko 12 umwaka n'2023 aha Yendi Patrick Maisha turi kumwe n'umugabo umenyerewe cyane mu itangazamakuru akaba amazemo imyaka myinshi imyaka itari munsi y'icumi. Uyu mugabo rero umubona akaba ari umwe mu nzobere ndetse akaba ari n'umwe mu basesenguzi ku bibazo byo mu karere k'ibiyaga bigari mu by'ukuri rero ngira ngo benshi muramuzi n'abatamuzi nawe araje yivuge Harya ninde ni Rudasumbwa Inosa Rudasumbwa Inosa mboneho gusuhuza Maisha na groupe nini akorana nayo ya yego umwakoze koalisyo twakoze koalisyo hari Bingwa News TV akaza Bwiza TV akaza Magashi TV akaza Marisi TV ni koalisyo kabisa ni koalisyo so icyo usabwa no gukora subscribe ugakora share ugakora na like kugira ngo uje wakira ibiganiro byacu bya buri munsi inosa rero tukumenyere ku maradio menshi ari kuri radio dis mbona baye kuri radio dis amazing grace niyo natangiriyeho hanyuma nivaho njya kuri radio dis ngaruka nsubira kuri amazing grace mbo nahandi nakoze nk'ibyumweru bi none apana ibyumweru na amezi ariko makuri faranga ryinshi muri ya maradio mpuza makungu niyo kirya reka mbonere gusuhuza abakunzi ba Bingwa TV wenda ku batazi kuko nibwo bwa mbere nyijeho ariko Maisha si bwo bwa mbere tubanye ni imyaka myinshi nawe yarakira agasure gato urwanwa rwari rutaraza cyane aba bantu batuma mubaho ego kubera ko bakoze subscribe yes nabona abo kubaba reka mbonereho kubasuhuza nge nibwo bwa mbere ngeze kuri Bingwa TV nicaye mu mwanya wa magarambe nawe mbonereho kumusuhuza twarabanye twigeze kubana nk'ibyumweru bibiri nkumba nkumba mu itorero ry'impamyabigwi yego magarambe Theodore reka mbonereho kumusuhuza kuko mwakoze ibintu byiza kuko ibyo utazi ugira umukoresponda yego niyo mpamvu nubaha abitwa abambasaderi yes imboni izi imboni rero ni ukuvuga ngo gufata igice azi neza avukamo cya Sidi Kivu nawe ugafata icya Sidi Kivu yego yes noneho mukifashisha abo muzi ibyo mutazi uti ngiye nzu ubizi neza reka muhamagare bituma mudatanga inkuru z'impuha cyangwa igihuha kikavamo inkuru kuko itangazamakuru ikintu nabonye nkundamo nuko igihuha burya ni inkuru yego ni inkuru ibikigendagenda utaramenya 50% iri kuri Maisha ariko tutaramenya ngo ni Maisha yego ariko niyo mpamvu mu itangazamakuru bavuga ngo igihuha kivamo inkuru kivamo inkuru niyo mpamvu umwe akora breaking news turacyabikurikirana turacyabikurikirana birambuye ni mukanya ibintu by'ibyo breaking news njya nibuka turi muri kaminuza turi kutwiga itangazamakuru bari abarushinga bigwe n'abandi baratubwiraga bakatubwira bati umunyamakuru nuriho yego urumva ikindi cya kabiri bakatubwira bati igihuha gishobora kuvamo inkuru yego kandi inkuru ikomeye ikomeye cyane rero Inosa ariko reka nkubaza akantu kamwe wigeze ikengero urayizi ikengero iwawe uhavuka imasisi ukaba utazi ikengeri ako kako niko nari nshaka uribuka ikengeri ikengeri yaba iya kiliziya yego yaba iyo ku ishuri ndayizi uribuka 1000 cyane cyane iya recreation sayine arindi bafataga jandre jandre n'ubundi jandre ubwo ndi kuvuga iby'imodoka n'ubundi niyo ngiyo noneho njya nibuka nari mfite nk'imyaka nk'irindwi
cyangwa umunana aho ngaho bayishyira mu giti yego urumva urusisiro rumwe bagashyira mu giti imwe kurundi rusisiro bagashyiramo indi noneho magiriviza bazateye bandi bagakubita papa abantu bakumva n'abakongera papa abantu gutyo gutyo mu rusisiro sengaga 200 bose bagahunga pe yari communication ikomeye yari communication ikomeye ariko buriya ni nk'ijwi buri kengeri mbona nk'ijwi ry'impanda kubasomye bibiliya hari impanda y'integuza hari impanda yo guhunga hari n'impanda y'imbuzi nani avertissement yego impanda noneho ni kengeri rero nayo iri ni impanda yo kumenyesha ubwo mu kinyarwanda si nk'inzogera ni nk'inzogera ni inzogera yego ako ntabari ya nzogera imbwa ya zambara zihiga oya ni ntuza nakantu nyine ni mu girikirizi yaho barabizi bazi inzogera uzima muzanya ako kantu inzogera ubundi ndashaka kukagera ariko abantu reka tubasobanurire yego iriya nzogera baba muri kiriziya yo barayizi kamwe bakurura oya rindi bajegeza bajegeza yes abafamo n'umwotsi ababaye yo cyane cyane iyo bari gutanga amazi y'umugisha na wa mwotsi uzamuka uhumura yego umubavu yes impamvu rero ni iyihe impamvu nari nsanye kengeri 9/3/2023 yego ibinyecumi bitatu umukongomani nta mutekano afite urumva ya 9/3/2023 9/2 ngende kuri rwego rwanjye yes 9/2 nta mutekano kuko icyo gihe muri Masisi hari ikintu kitwaga shengehunde gihanganye na magrive urumva yes icyo kintu ndakizi mu kuva nonande mbo ndakizi nabyibukiranyagaho na General Mayanga mperutse kumuhamagara muha audio ariko twaravuganye mwibutse icyo kintu kibuze se ari kuko icyo gihe mu bantu bari babujije abandi umutekano yarimo kuko yari magrife ni wari nimero ya mbere yari nimero ya mbere akuriye abakombata yego yarakuriye abakombata abakombata ni groupe zitwaje intwaro nk'izi ziriho yego ariko urumva ko we yakoze ku mbunda kera umugabo witwa Mayanga kuko ndakibuka mu bwana yes Mayanga ari umustari pe urumva ari umustari ariko yari afite ikintu kijya kumera nk'akarere yego kuko baraje magrive itangira kiriya gice cya za rucuru cyari gifite simbibuka neza bitwa ba za broni noneho umwe ashingwa rucuru unashingwa Masisi wari ushinzwe Masisi rero ni Mayanga ari nawe ejo bundi bagaruye nanone kuyobora umutwe umeze nka wa wundi wa kera urebye urebye c'est la même chose birajya gusa birenda gusa rwose birenda gusa aha nubwo itandukaniro nuko icyo gihe yari Mayanga w'umusivile uyu munsi akaba ari Mayanga w'umujenerali ya aha hantu rero niyo binteye kwibaza ese kuva icyo gihe mu by'ukuri inosa haje afde iza mu ishusho yabavuga ururimi rw'ikinyarwanda afdel ivaho haza rcd yego nayo iza mu ishusho yabavuga ururimi rw'ikinyarwanda rcd ivuyeho haza cndp ivuyeho haza m2023/2012 yego sibyo m2023 irongera ivaho haza indi 2021/2023 iyo ugiye gusesengura impamvu zose usanga zenda gusa urumva
Zirasa. Zirasa pe? Impamvu wenda twese twimukira mu kiganiro kuko nta update zihari turi muri SSLF. Yego, yego. Urumva? Yego. Uyu munsi nta update zihari ubwo twinjiye mu kiganiro mutwihanganire iyo ziza kuba zihari twari kuzibabwira ko twari ntago tuyatubeshye. Urumva? None uyu munsi ni sesengura makuru. Iyi sesengura makuru. Uyu munsi za mpamvu imyaka hafi 27 ni zirakemuka. Kuko igisirikare cyagiye kivanga igiye kinini cyane yaba AFDL yaba RCD yaba CNDP wenda M23 niho batigeze bongera kwivanga niki ikibazo kiri muri muri izi ntambara za Kongo bo nsubize yego bo muri izi ntambara za Kongo so ku impamvu itumvikana ahubwo ni igihe kiba kitaragera. Ibyo turimo nkurikije abatubanjije kandi binararibonye ni ukuvuga ngo si twe dutangiye ahubwo ni iki gihugu cy'u Rwanda nabo niko batangiye buvuze 27 bo bagize 30 près de 30 noneho 34 yuzura igihugu bibohoje n'igihugu bakibohoje 34 rwose sibyo rero suko batakoraga hari ibitero byagiye bikorana na zamurire abitwa inyenzi bajya babitaga baranu urumva none ariko izo nyenzi hari inyenzi zagiye zibaho zigatera udutero bakagerageza gusobanura ntibyumvikane muri iyo myaka 34 urumva muri iyo myaka 30 ariko kuwa 34 babona igihugu barabohora babohora abanyarwanda barema kamvuge kwema kuko ibyari bihetamishije igihugu ni nk'ibihetamishije n'ubundi Kongo urumva ndokuvuga ngo Kongo ni nka copy and paste kandi si igitangaza nuko ibyari hano mu Rwanda byimukiye muri Kongo wabyumvise byimukiye muri Kongo bitewe n'imiterere y'akarere bitewe n'impamvu mwagiye musobanura bya Rucuru na Masisi ahabo bantu bavuka bavuga ururimi rw'ikinyarwanda hari abahutu n'abatutsi wabyumvise hari abahutu n'abatutsi n'abatwa nkuko bimeze mu Rwanda urumva rero mu gihe cya Mobutu ibyo bintu ntacyo byari bimubwiye niko nabivuga abatutsi n'abahutu uko twabyirutse muri Kongo ari abo ngabo b'amayanga urumva b'amayanga baturi imbere ho gatoya ni bakuru bacu urumva ariko ibyo bintu byadutse n'ubundi bisa n'ishyano ryavuye n'ubundi hano mu makuru mfite naganiriye na Muzehe Tito Rutaremara yego umuntu wajyanye magrivi muri Kongo mbere y'uko joininga RPF ni umugabo wita Kanyarengwe yego wabyumvise yes ubwo rero urumva ko ibyo bintu mu gisubizo nubwo nari ngiye mu bintu byinshi wenda ndaza kubigarukaho nyuma reka maze nsubize iki kibazo cyawe nuko ikintu cyitwa kubohora ugomba kubanza gusobanura uburyo uboshye ibyo rero bigutwara umwanya bitanga ibitambo urumva ntibishobora kumvikana ntabwo kubohora nta mutabazi n'uyu n'umwe ushobora kubohora adatanze igitambo rero kumvikanisha impamvu y'iyo mission urayisobanura wongere usobanure unayirwanire urumva unayirwanire kuko bibanza guca mu magambo ariko bibanza guca mu magambo hari ikintu kiraho ngaho cyitwa UN yego nibanza kumenyeshwa irabanza ikamenyeshwa ibi bintu rero byatwaye imyaka 34 kugira ngo impamvu yumvikane yumvikanye
hagiye ibitambo byinshi by'abasivile n'abasirikare. Yego. Hanyuma abangaba ba Sudani, Sudani y'Epfo byabatwaye imyaka 22 wa 23 byari byaratangijwe na ba Dr. John Garangi. John Garangi. Urumva? Nawe ntiyarutashye. Nawe ntiyarutashye. U Rwanda rw'iyo. U Rwanda rw'iyo ntiyarutashye. Urumva nawe bagiye mu mpamvu barabyerekana uburyo bari abantu b'abajanjawidi. Naba ngabo kuko abajanjawidi n'abantu bameze abarabo nka ni rotike ukuntu ni rotike urumva noneho abangaba bepfo nabo bibona ntibasa bananirwa kumvikana mu midiho no mu mashyi bananirwa no kubyakira ibintu byabo rero byumvikana nyuma y'imyaka 23 yes babyumvise ko bifata igihe barikukira barikukira noneho rero ntabwo buri uko ubona kuvigiye cya AFDL njye mbiganira n'abantu bamwe kuko AFDL yatumye abantu basa n'abajijuka nta mudepite w'umuhutu waturukaga imasisi ntawe narinzi uruva aba bahungu twarabanye uyu mwene harera ni ndayishimiye harya ndayishimiye w'umudepite nasiyonali w'umurubaya uriya twarakuraga urumva noneho ni ukuvuga ngo kugira ngo aba bantu base naho bahumutse ni ukuvuga ngo ni igihe cya AFDL hari igihe njya mbabwira rimwe na rimwe abo duhurira ku mbuga nkavuga ntariko hari ibintu bitagira icyo bimara ariko bigira n'icyo bisiga yego hari abantu baba baratanzweho ibitambo bagapfa birumvikana ko twese ntituberaho rimwe kandi umuntu aba afite urwo yandikiwe noneho bariya icyo kintu cyagiye gisigara aba ideoloji ya AFDL itarageze ku ntego yakabaye yaranageze no ku ntego kuko twageze abayobozi bageze mu myanya ikomeye mu myanya ikomeye hanyuma Kabila urabizi nyine yarahindutse urumva impamvu ntiyumvikana abo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ari abahutu n'abatutsi bari bashyize hamwe igihe cya AFDL baba abadepite nasiyonale ari naho baba abajenerale urumva abajenero bariho uyu munsi wa none rucumi na masisi udashyizemo sidikivu barabarirwa muri 16 udashyizemo sidikivu wenda dushyizemo na byamungu urumva kuko byamungu ari muri uruhande rw'aba M23 yego ni umushi ni umuhavu yese noneho uretse ubu ngubu abandi abajenero ufashe ba Inosa Gahizi ugafata ba Nkunda ugafata ba Mayanga ugafata ba Rugayi ba Munyakazi ugafata ba Kabundi ba Rwibasira aba naritunze ndababara nibyo nabwiraga na Mayanga nti kuva muri abasivile mwitwaje imbunda nta mutekano mwatanze yego mubaye n'abajenero nta mutekano mutanze ubwenge bubarimo ntubwenge kiko yes urumva amajenero 16 mwananiwe gufatamo duwaye abahutu n'abatutsi yego urumva duwaye kuko ibi byago twakabaye tubikizwa n'abo bajenero bashobora kuba ari bamwe muri bo ari bo bateje akagi cyayi Masisi na Rucu yego cyangwa se aka karere iyi este yacu dufite uyu munsi aba bajenero 16 aho kugira ngo nibyo bavuga ngo uburo bwinshi ntiburyoshye umusururu yego wabyumvise ubwinshi bw'uburo ntiburyoshye umusururu cyangwa ubushera abatazi umusururu ni ubushera turi kuvuga rero ni ukuvuga ngo abo bantu aho kugira ngo bituviremo inyungu ko abari bato bazamutse nibwo twagize ibyago yego uruva nibwo twagize ibyago noneho general agahita afata agatsiko kamwemera
urumva haba mu bahutu no mu batutsi wabyumvise noneho ya mpamvu yatangiye ari imwe muri AFDL kuko abanyabwenge babaye benshi injijuke zabaye nyinshi urumva uranyihanganira gato kiraho ngaho reka turarikira abantu yuko tuza kuza kugaruka bya byumweru bibiri bya SSLF ese bihisha iki nyuma yabyo urumva ese hazaturika iki hari amakuru menshi bikomereze dukomeze urapdatings wala urumva none ni ukuvuga ngo abo bantu icyatumye muri AFDL abantu barahumutse yego ni byiza bagera ku butegetsi mu myanya myiza abahutu n'abatutsi iyi cya AFDL niyo RCD wavugaga yego kuko ibitarakemuke muri AFDL twibwiye ko bishobora gukemukira muri RCD hanyuma haza umugabo navuga warufite politiki ruti yabo hari icyo twita mwendo wa paka intambwe y'injangwe ijya gufata ikintu ntiwumva umurindi wayo kandi iragitagetinga n'intare nuko irigengesera ku buryo idahubuka cyangwa igahusha babyita kunyemereya kunyemereya urumva iyo ni mwendo wa paka ijya gufata imbeba urumva noneho hari RCD hari za MRC iriya mitwe yo kwa Bemba noneho iyo mitwe umugabo igihe kimishyikirano ukuntu yabafashe ndavuga Kabila yes aha hantu ndagira ngo ruberwa nawe azahibuke urumva kuko niwe muntu twagize ukomeye wabaye wa kabiri mu gihugu yabaye vice perezida w'igihugu urumva noneho ruberwa wabaye vice perezida yageze yati ni ukuvuga ngo habaye igihe cy'imishyikirano cyo guhuza iyi mitwe yose irwana MRC na ntuza niyo nibuka ariko hari indi yabaga mu banda andi hariya ni myinshi ariko yari ikomeye ni MRC ya Bemba na RCD kuko RCD mbibutse ko yari ifite icya kabiri cy'igihugu yari ifite ibibuga by'indege internationale bibiri ahubwo bika bibiri bya gatatu bibiri bya gatatu nibyo kabisa noneho urumva RCD ikintu rero basa n'abasaruye ni amamodoka n'amazu urumva ngira ngo politiki n'ibyubahiro bisa n'ibintu bitaryoheye abantu urumva kuko ntacyo bamaze rwose muri icyo gihe noneho umugabo witwa Kabila abagendera buhoro harangije bati turagabana imyanya urumva icyo bitaga 5 plus 1 no 4 plus 1 cyangwa A plus 4 urumva ubwo ni perezida n'aba vice perezida bane igihugu kiyoborwa n'aba perezida batanu ari Azarias Ruberwa niba ari Wamba ntuza na Herodia Ndombasi Kazundi Nindera na Jean Pierre Bemba na Jean Pierre Bemba urumva abo bantu baragenda barayobora igihugu kiyoborwa n'abaperezida batanu umugabo ikintu yari abarindije rero ni intara igosora rero ni yari election yari ategereje amatora urumva yari transition urumva aravuga turakufiya nini yavuga igiswahili cyiza cyane nyine uzi ko akomoka Tanzania arangije ati murazili turapfiki igihugu ni kinini urashaka kuba perezida kwino urumva arabemerera iyo niyo navugaga mwendo wa paka barangije bariyamamaza baratakara yego ya ntari gusohora ibacisha mu kayunguruzo urumva batakara aho ngaho ni uko RCD yarangiye urumva noneho rero abitwaga ko ari batoya mu gihe cya RCD kuko urabibuka yarahitinze RCD yarahitinze bantu banjye urumva ku rundi rwego urumva bari bafite ikibuga internationale cy'i Goma bayitaga RCD Goma
ni hari capitale hari kibuga cy'indege cyantuza cya Bangkok Kisangani uruva bufite bukavu afite amabuye yavaga walikale na kimwe bafite hari azamuba indege zirirwaga ziguruka yego uruva tacyo bari babuze igihugu cyasaga ni cyari cyabonetse yego wabyumvise rero abantu aho ngaho niho yatakaye ariko nubwo batakaye aho ngaho no kuvuga ngo ruberwa niba nka representant legal niba giye iriya hejuru gaherayo kuko ari abantu bazamuka hejuru bagaherayo tugaheruka bazamuka urwego ntibongere kurumanuka ngo barebe kandi aha mbibutse ko batayobeye ibiba biba ku baturage ya community barwanira yatumye bagera niriya hejuru yego ruberwa bene wabo barapfuye hariya mu gatumba ruberwa koresha ikiganiro n'itangazamakuru sino mu gatumba gusa na Kalemi reka mbanze nsobanuye bya gatumba kuko byaramuhagurukije yego ajya gushyingura ruberwa azana gahinda gakomeye ruberwa araza kuri ikiganiro n'itangazamakuru avuga ko atari busubira Kinshasa yabonaga nta mpamvu zimujyanayo community ye iri gupfa yego none yasubijwe n'iki no kuvuga ngo iriye hejuru hari amadolari menshi cyane kandi agura bene wacu agura bene wacu ku buryo bageraho bakibagirwa n'umupango batema ntabwo nkubeshya iki kintu nimbeshya nakuze kunyomoza yego aya madolari barayatanga aya madolari bayatanga ku bwinshi babona uri kuzamuka uruva bahari ukuntu bakwaranje bakakugura abantu muzi ko mwagurishije bene wanyu muri iyi mipanga ikabacagagura namwe muzasoza nabi bazasoza nabi urabona yuko wenda ingaruka muri iki gihe zihari zaba zituruka kuri aya madolari yagiye hafi kuko turi muri bya bindi byatangiye kuva icyo gihe impamvu ubona ibintu bisa n'ibidakaza ni ingaruka z'amadolari kuko bagombaga kugeza abandi ku ntego ntibahageze ibintu bikongera bigatangirwa na Maisha Mutoya wasigaranye ideoloji ya community uruva wasigaranye ideoloji ya community kugira ngo azumvikanishe noneho kugira ngo musobanure impamvu y'abanyarwanda bari gupfa abavuga ururimi rw'ikinyarwanda muri Congo bari gupfa nkanyomozwa na Rubera Ngabo w'umututsi ubigaragaza noneho no kunsumbya wenda wabyumvise ariwe wakagombye no kumenya voilà abo nabamaze kugerayo bari yo hejuru na abadepite nationale naba naba ministre urumva nabaki urumva uwakanyomoza akaba ushaka no kuvuga ngo noneho ngiyewe ngiye gutangira urumva ngo nkigikiwe n'u Rwanda urumva noneho akajya kuri radio mpuzamahanga nka BBC ngiyewe nkajya impaka zo kwisobanura na mwene wacu akavuga ngo ntabwo inosa ari gusobanura impamvu za community yacu urumva uri gusobanura n'umuntu uzi abaguye mu gatumba n'umuntu uzi ahandi waruvuze niye ni Kalemi yes hari abatwitswe bararibwa cyane urumva uwari kubisobanura avuga ngo inosa impamvu ari gusobanura za community yacu arabesha ahubwo n'u Rwanda ruri muri Congo mu izina rya Inus wabyumvise ntasobanure none nkajya kujya impaka na mwene wacu kugira ngo rero urumva ko biri buze kudindiza cya kibazo cyawe urumva biraza kudindiza wandi turi gusobanurira turamukonfuzinga niba ndi gusobanura ni Marise harya yego Marise tumugire nka UN ndimo ndasobanura impamvu zo gupfa kwacu muri Congo yego wabyumvise ndimo ndasobanura uburyo umupango twugarije ndasobanura impamvu ko ibintu biri muri Congo bimeze nk'ibyo mu Rwanda muri 1994 urumva hanyuma uri ku madolari ku ikarito y'idolari hahandi hejuru navugaga yego niwe uri kungisha impaka avuga ngo arabeshye urumva nibakaramira yes nibakaramira ubivuze neza cyane noneho mu byukuri aho wenda ngize emotion bitewe n'abo bantu ndetse niyo mpamvu n'abo bantu iyo buriye mu Kinyarwanda baravuga ngo
inka yihunza umurizi rahabuka do guhunga identite uhunguriwe byanze bikunze uzanzira njewe buri abantu hari abantu bazira M23 batayifasha banayanga kurusha ariko kuko bari bukubone mu isura nubwo M23 uyu munsi wa none itari mwabo ngabo abo ababicwa gusa ndavuga abatutsi harimo nabandi benshi bagerageje kumva impamvu urumva nta mpamvu yuko mupfa bagerageza kwifatanya nabo harimo abashi harimo abahunde harimo abahavu nkuko igabana naturanye yes ayo moko yavuze harimo abahutu urumva n'abatutsi bavuga baraturanye bahanya inka abantu rero hafi buriya niho bavuga ngo nta bapfira gushira urumva aha wenda hari cyo mbona ese ko iyo myaka yose yaciyeho myinshi kandi mu byukuri abantu bibaza bati ibintu bigiye kurangira RCD CNDP haza M23 kucyamahanga adashaka kumva iki kibazo bo amahanga yo yumvira igihe kigeraho kikabyemeza kandi niyo mpamvu bavuga ngo uhinga mu murima we ntasigana uhinga mu murima we ntabwo asigana uko kwihambira kuko nta kundi babyemera batabyemera ntabwo baguhakana nawe ngo wihakane yemwe n'ababigerageje hari abantu nzi bigize bagerageje kuvuga iringara ngo bataza gutambulika bagerageza kuvuga bahindura amazina ngo bataza gutambulika ariko biba nka ya mvugo ya Petero ngo n'imvugo yawe irakuranga uvize n'imvugo yawe irakuranga rero aba bantu iyo bagenda urabona muri izi mpinduka no kuburirwa icyizere uruva byatumye ahubwo impamvu wenda za ibitarakemutse kuri AFDL tibikemuke kuri RCD ariko n'ubundi ntibizimire ahubwo tubashimira ku Imana ikidusigariza bakeya bakibyibuka bari buze kwerekana impamvu ubivise tubashimira Imana isigaza nka Maisha uzasigara nk'akamuri gatoya kazakongeza izindi muri zikaka urumva rero bizageraho ni ukuvuga ngo amahanga ntabwo urumva nuko gusigana urumva kugira ngo wumvikanishe impamvu ni ibintu biva kure bigufata imyaka bigukutashe cyangwa biraguhinda urumva kugira ngo wumve impamvu yawe yumvikane bigusaba kwihambira no guharamagara bidusaba kwihambira no guharamagara ari nako wenda tubagezaho tu update tugenda tuboneka hari abagiye bambaza bati ese General John Numbi yagiye muri M23 amwe na General Munyakazi oya ayo makuru ntayo nzi gusa icyo tuzi turakibabwira icyo tutazi tukagira dute tukacyihorera inosa reka turebe ese ubu turi kuri M23 habonetse alliance yitwa ngo ni alliance Fleuve Congo alliance Fleuve Congo ese iyi alliance ubona hari itandukaniro ryayo rya SNDP nako rya RCD na AFDL iryo hari cyo kirizahindura ko n'ubundi n'abandi bumvaga ko bazahindura wala ni ikibazo cyiza cyane reka mbanze mbivugemo inyungu ya mbere kuri M23 kuko nabonye perezida wa M23 ariyo mbo iyi alliance byabaye kuwa gatanu ngira ngo noneho ni ukuvuga ngo ibi bintu
ntabwo nibyo mpamvu nakubwiraga ko ibintu bigenda bihinduka. Iyi rero iramutse ahubwo ije nka LCD ni byiza, ariko ntibakore uko uburyo do ideolojika bimwe, ariko uburyo ntibube bumwe. Ndagira ngo aha hantu wumve, kuko aba bantu bavuga iringara n'igifaransa cyane bagiye bagera ku butegetsi bifashishije umubabaro n'ubwitange, kuko urwanira impamvu wese aritanga umubabaro n'ubwitange bw'abavuga ururimi rw'ikinyarwanda. Noneho abangaba kubera uko kwihambira byatumye bava mu ndwanyi, umutoya cyangwa umunyantege nk'uwo muri bo nawe akirata nk'umunyembaraga, yego, bituma rero bariya nabo barushaho gushengeza politiki ikarushaho kumvikana. Hanyuma rero ikintu kigomba kubaho gihamye n'amasezerano y'imbere tutazi ahamye, nibwo buryo ndi kuvuga, kuko abo bagiye bizerwa tugira ngo bazakemura ibibazo abavuga ururimi rw'ikinyarwanda babeho mu mahoro, siko byagenze. Urumva bagiye bagera iyo ngiyo hahandi hejuru urwego bakarukuraho idolari rikariga abo bose urumva bagera bagaceceka buri urebye ibintu by'ibisezerano biri mu kabati ni byinshi cyane. Abo rero bagiye bahinduka, ndavuga nti icyo ibyiza birimo nuko alliance iri buze gukoranya ya mitwe yose, noneho umututsi n'umuhutu n'umuhunde n'umuhavu tibongere gutinya kurema isoko, tibongere gutinya kujya gusenga, tibongere gutinya kongera guhura mu bukwe, urumva, tibongere gutinya kuko alliance iri bubibahurije hamwe. Babyumvise, izo ni inyungu z'umuturage woroye uhinga korora hariya muri Masisi na Rucuru ndetse na Sidi Kivu, muri Noru na Sidi, uvize. Noneho icyo kintu kiraba cyiza, igihombo rero kiraba ikihe, igihombo kiraba uburyo bari buze gushyiraho, kuko icyo ngicyo cyo bagikoze harabaho kotsa na nyir'ubwite igitutu ntuza perezida Tshisekedi. Umvaga ari umunyekongo twavuganaga w'umunyamakuru ari kuvuga yuko ikintu kiraje inshinga, kira kintu cyahagurutse ku wa gatanu, cyaje nk'inkuba, cyaje nk'icyo gajuru warya, ikivajuru arangije ni ikivejuru. Ako wari kunyerekano Tshisekedi yari yicaye ashobora kuba yarahuye n'ikibazo gikomeye cyane. No, iriya kiriya kintu iriya alliance abo bantu wabyumvaga wese kuwa gatanu yaherezaga undi linki wamenye ibiri Nairobi, urumva. Noneho ikindi gitangaje, urumva, mbona kuvuga mu nyungu kuri M23 ni ukuvuga ngo nka hari utanga bo mbigereranye n'igisirikare, ni ukuvuga ngo niba nka ntuza Bisimwa yari kapiteni n'urugero, yego, yasimbutse majoro, asimbuka lieutenant colonel, asimbuka colonel aba general, urumva, yatumbagiye cyane iriya hejuru. Sinzi niba mu mboni zanjye ubireba, urumva, aba bantu kubibunagana kurinda bagera iriya za Masisi yo bari uyu munsi wa none mu nkengero za Goma, bagenda bavuga ko bashaka ibiganiro ariko muri alliance Fleuve Congo ibintu byahindutse nta biganiro biri, reka ahubwo ari kugaruka amakantu ko gukuraho ubutegetsi. Aha barerekana impamvu zishobora gutuma umuntu bataganira. Barerekana ko igihugu cyapfuye noneho gishobora kuba kiyobowe n'umuntu nawe utariho, wabyumvise, bitewe n'ibikorwa bye akora, kuko igihugu animasiyo ni umupanga, animasiyo ni icumu, imvugo zikongeza urwango n'ubwicanyi, urumva. Noneho kugeza ubwo abanyamahanga bazakica abaturage ba Kongo, yego,
abanyamahanga baza nibyo biri kugenda bigaruka yego eh abanyamahanga baje mu benshi bari kuza kwica abaturage ba Kongo abaturage ba Kongo noneho urumva igihugu muri bese kirasa neza neza na 94 mu Rwanda ukurikije imvugo z'abanyapolitiki uribuka Kambanda ahagaze imbere y'abasivile ari kuvuga ati inkotanye ze kujya zirasa ngo mubunde mushire ubwoba namwe ati nange ndi umusivile done ndayifite eh yarayizamura ararasa wabyumvise rero ni kuvuga ngo izo ayo magambo ahembera urwango ntabwo umuntu ari ugushyikirana nawe urumva imvugo zahindutse muri alliance mu mvugo za M23 niyo mpamvu ndi kukubwira ko bazamutse yego eh bavuye muri sabyinyo bageze kuri fleve urumva mbona ubwo ntaramenye impamvu bahisemo uri ya mugezi uri urabona hari mbona ko fleve Kongo nyirambwe ikora hose ari ikintu kishise kinzamo yego ese kuki ibintu byaje abora iminsi 5 y'amatora ibi bintu kuki kintu iki kivejuru cyaje habura iminsi 5 cyangwa 6 y'amatora urakeka ari iki kandi bituka bifatanya amasaha 72 urwitwazo ngo CCRF ngo gukuramo ibikoresho ngo bya EAC ngo bikavamo neza kandi kuduce twa kicanga kirori rwe dufite nayo 23 nta musirikari wa EAC wari noneho ubu ngubu noneho wumve ibintu birimo ubu Kenya niyigiye kugitutu cyo kwisobanura yatagiye kwisobanura nk'uko Rwanda rumaze igihe yatagiye kwisobanura icyo ni igihugu cyo mu karere yego sibyo ahubwo ngiye nicyo ndi kwibaza bagize umwanya wo kwicara hariya uriya mugabo hamaze igihe kingana iki uriya twabonye nawe nk'ikivejuru yego uriya nanga koloneli nanga ahamaze igihe kingana iki bati arabiriki abandi bati ari muri South Africa abandi bati ari muri yesa atunguka ari tujye kumubona tubona atungutse hehe Nairobi atungutse Nairobi bakoresha uriya butaka urumva noneho niyo mpamvu ndi kukubwira ko ni umuturage wa West African Community ni umuturage wa East bare nyine noneho niyo mpamvu ndi kukubwira ko ntuza nani bisimwa perezida wa M23 yazamutse intera cyane ubu ngubu abavugizi babaye benshi naho yaceceka ahubwo urabibona ubu ngubu unteye kwibaza icyumweru kimwe reka tubisobanure gutya icyumweru kimwe arimo amatora azaba kwa kabiri urumva kabamo kubarura amajwi urumva yego ikindi cyumweru cya kabiri harimo yamajwi kuyatunganya amaze kugera aho agera bamaze kubarura harimo proclamation yego utanyuzwe kujya kujurira akajya kujurira aha tugeze hariya rero kubera iki bazajurira muri bazajurira muri alliance kuki byivanzemo reka dutere metero yego kadutere metero ndibaza ko nyakubahwa nanga ruva watangaje biriya harimo kwiyamamaza akabikorera no muri iriya hoteli izwi ya Serena Nairobi bavandi ni ukuvuga ngo yasaga n'uri nuri kubwira Tshisekedi ngo ibyiza nuko utatorwa urumva ibyiza nuko yatsindwa amatora yabavuyeho neza kuruta uko yayiba agasubira ku butegetsi urumva kuko afite kuryozwa byinshi nkurikije ibyo bamurega byahagurukije alliance kandi batangaza ko ari umutwe ufite politike ari n'umutwe ufite igisirikare suko babibwiye bibaye ngombwa wafata ubutegetsi cyane rwose anytime atangaza no kuvuga ngo agitorwa urumva agitorwa agomba gukurwaho n'aba bantu nkurikije proclamation yabo ari kintu ndimo kureba wenda tunagana ku musozo dusigaranye iminota itura y'imanaginga ni 7 yego urumva
Aha, ari kintu ngiye ko wahari ni haba hari ibigiye guhinduka muri ibyumweru bibiri bishobora guhindukana president Tshisekedi na guverinema yiwe. Byanze bikunze ni intambara kuko ibiganiro byo yarabyanze. So kandi kigaragara nyine nuko M23 ubu yagiye muri yo alliance muri yo coalition urumva yaba yabo bose irimo n'indi mu guhuza ideologikani tudashidikanije tudashidikanije ni ukuvuga ngo perezida abo twabonye bitwa abayobozi baba bari muri Sud Kivu navuga abafite ingufu navuga twirwaneho kuko bafite impamvu zabo hanyuma abandi nababaye mu 23 uriya mugabo nawe bakamuprofitamo ko atari insina ngufi ntuza uyu nanga ntabwo ari insina ngufi ni nkawe yakabwiye Tshisekedi turibuka ko ako gakoni witwaje akageze gatangaje yes numva ni ukuvuga ngo mbere mbese amabanga yose yahariye ejo ari bukuru arayaza ejo hari izi rya zina ryatezaga ibibazo rya zina abazungu batumvaga neza rya M23 nishobora kuzima bo iri zina n'ubundi ryari kubiye ni le 23 mars urumva ni tariki CNDP yasinyiyeho akoro akoro na leta na Kinshasa na Kinshasa niyo bibutsaga donc n'ubundi barwanaga bibutse iyo tariki bitirirwa rero iyo muvuma urumva ya M23 noneho ni ukuvuga ngo iyo ugize amahirwe ubona amaboko agusanga akakubwira ateze ko muri kuvuga mwenyine urumva iki gihugu kireba ukuntu cyabaye urumva nta buhahirane buriya ahantu hatembye umutuku urumva ahantu hatembye umutuku uretse imbwa zihasigara yego urumva uretse imbwa zihasigara ariko ikizima cyose kirahunga ikizima kirahunga ntabwo wakumva abantu bari uzumve mbese ahantu hayobora abapareko za nyatura bari abantu bitwa harya ni iyi mitwe yose ikorera wazalendo bibumbiye muri basalendo bibumbiye muri wazalendo ahubwo nahoze nibaza wenda wowe wandusha n'amakuru hari umututsi uzi w'umuzalendo muri iriya mitwe igize wazalendo ko hariyo wazalendo b'abahutu b'amasisi ni kizira muri aba biyamamaza muri rucuru na masisi nubwo nta matora ahari urumva hari umututsi uzi umututsi umwe wiyamamaje umunyamurenge muri murenge mu mujyi wa Goma nako yiyandikishije kuri lisite y'itora aremererwa aburaho yiyamamariza abandi na Bukavu yego na niriya za Minembwe nabo babuze ahantu biyamamariza kuko barabwiye ati uri buhinguke baramuca ijosi urumva ba bisa nk'ari na afya ntaha noneho ni ukuvuga ngo ibintu igihugu iyo kimeze gityo igihugu iyo kimeze gityo ni ukuri arega iyo umaze kwifatanya n'ikizi ruhinduka cyo urumva ntabwo twabica ku ruhande ngo tubikikire ntabwo ni ukuvuga ngo FDLR iri ku rwego rumwe na Boko Haram Islamic State na za ADF Naru urumva iyo ni imitwe yaciriweho iteka n'isi n'Imana yaciriweho iteka noneho bitewe n'iki ni ukuvuga ngo icyo nashakaga kuvuga ni uko aba bantu aho bari nta worora yaba itungo rigufi cyangwa rirerire ngo ribeho kuko ntacyo akiramira azi ko yaciriweho iteka ryo gupfa inosa reka turebe wenda turebe ese niye nama wagira uyu mutwe wavutse iri huriro nako bo iri huriro ni rirahuza abavutse yego bo hari abavutse nta mpamvu
n'abagana bafite impamvu. Ibyo byose rero ni byongerera ingufu abafite impamvu. Kandi ni byiza ko abavandimwe baturana bahuje nubwo muri politike bigorana, ariko reka turebe mu nyungu z'aba bantu batangije. Reka mvuge nkabisimwe nabonye hariya. Perezida wa M23 uyu munsi yatumbagiye. Mbo ikindi mbonamo nuko ubu Kenya iye kujya kwisobanura ku rwumva yatangiye kwisobanura nayo yumve uko uburibwe ubushari u Rwanda rumaze mu minsi wabyumvise. Hanyuma rero icyo nagira inama, wenda tuzagaruka, sinzi niba ibiganiro birangiriye hano, wenda tuzagaruka. Ariko icyo navuga ni ukwirinda imitego y'aba bantu baza babagana, kuko ibintu bihiye hafi ya byose. Mbese ameza y'ibiryo ntabura bayicaraho, wabyumvise. Bivuze ngo M23 yari igeze aho iryoshye. Kukuru umunyamugabo nawe uyu nanga ntabwo yaje agana twa hasi dutoye tudafite imbaraga. Yaje agana abagabo nyabagabo bafite impamvu zumvikana, mbese bafite revandika, ari nayo mpamvu ibintu barevandika bikumvikana. Deka tubifurize ibihe byiza rero nshuti zacu. Inosa akaba atugejejeho byinshi kandi tuzanamukenera mu biganiro byinshi, ariko nawe ni umunyamakuru, ni umusesenguzi mwiza kandi usesengura amakuru yo muri aka karere. Biterwa n'ababyumva, basanga ndi mwiza kuri wowe, ndi mubi ku bandi. Babarira no muri iki gihe, ndi kumva ngo hari n'agacano, mukitegure. Afite amakuru menshi, mwitegure cyane, igihe kuza ishyushye. Rero reka tubifurize ibihe byiza. Icyo usabwa ni ukora subscribe, ukora share, ukora na like, kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi. Urakoze Inosa. Reka ngushimire kandi nshimire n'uwo uri ku buhanga bw'ibyuma Marisi. Nshimire n'abakunzi b'uru rubuga Bingwa TV. Yego, na ya koalisiyo yanyu, na ya koalisiyo yacu. Amahoro y'Imana abane namwe. Ibiganiro byo ni byinshi na Inosa rwose, tuzaba turi kumwe mu biganiro bitandukanye. Bye bye. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe.